Nongeye kuba ikaze nshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye ku isi hose ndabifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko dutangiye tubyumva dutangiranye indirimbo y'agahinda kandi koko n'agahinda imyidagaduro y'u Rwanda tukaba twakiriye inkuru y'agahinda inkuru ibabaje muri iri joro n'inkuru y'urupfu rw'umunyamideli kazi yarakunzwe cyane yakoraga byinshi akabizwaga muri Leta Zunze Amerika rero urupfu rwe rukaba ruje rutunguranye dore ko yasanzwe mu modoka yapfuye nk'uko amakuru atugeraho dukesha hamwe mu muryango we abitangaza tugiye kubagezaho rero iby'urupfu rw'uyu mukobwa wari ukiri muto umukobwa mwiza cyane wakundwaga na benshi mu bari bamuzi by'umwihariko abahanzi b'ibyamare turi buze kugaruka muri iyi nkuru batangaje iby'urupfu rw'uyu munyamideli kazi wabarizwaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko akaba yaraherutse no kuza mu Rwanda mu minsi yashize nihuse cyane rero Umunyarwanda kazi akaba n'umunyamideli kazi wari umaze kubaka izina ku isi Neema Jeannine ngerero yasanzwe mu modoka yapfuye ni ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hatangiye gucicikana amafoto n'amashusho ya Neema bamwifuriza iruhuko ridashira abantu benshi batandukanye bahise batangira gutungurwa n'ibiri kuba kugeza ubwo twagerageje gushaka amakuru y'uyu munyamideli n'icyamwishe mu kiganiro twagiranye na bamwe mu bazwi mu myidagaduro ndetse bari inshuti z'uyu mukobwa bavuze ko yasanzwe mu modoka yapfuye aganira natwe umufotozi kabuhariwe Manzi Felix Sebihogo yavuze ko yabwiwe na bene wabo ko Neema musanze mu modoka yapfuye mu magambo ye yagize ati yego Neema yapfuye nange sindamenya amakuru yose neza umukuze ubwavugaga mubyara we ngo yamubwiye ko bamusanze mu modoka yapfuye gusa nawe yahise ankupa yarababaye cyane Uyu mukobwa waruherutse mu Rwanda mu gihe gishize yari umwe mu bakunzwe cyane imbere mu gisata cy'imideli bitewe n'uburyo yaramaze kukizamurira izina. Mu busanzwe uyu mukobwa yaratuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa bitewe n'akazi ko kumurika imideli yari afite muri kampani zitandukanye zikomeye yajyaga mu bihugu bitandukanye by'isi. Umuhanzi Kenisol okama n'abandi ni bamwe mu bari baziranye na Neema ndetse banashavujwe n'urupfu rwe mu butumwa banyuje ku mbuga nkoranyambaga zabo. Abinyujije kuri stati ya WhatsApp ye Kenisol yagize ati warakoze Imana kudutiza Neema yatubereye imfura yatubereye umugisha yatwigishije urukundo ntiyatubereye gito urakoze kumwisubiza kandi turazi neza ko uzamutuza heza kurushaho asize icyubahiro gikomeze kibi cyawe kuko uri Imana ishobora byose rest in peace ngerero tuzagukumbura Okama nawe yagize ati yari mwiza imbere n'inyuma Neema sindiyumvisha uburyo dusize ala agutuza heza nta makuru menshi aramenyekana ku cyaba kishe Neema gusa ndakomeza kubakurikiranira byinshi kuri iyi nkuru nkuko ndakomeza kugenda mvugisha bamwe mu muryango we ndetse ngiye nsoma n'ibitangazamakuru bitandukanye byandikirwa hano mu gihugu cy'u Rwanda imbuga nkoranyambaga ndakomeza kugenda mbakurikiranira kugira ngo tumenye neza neza icyaba kishe uyu mwari w'umukobwa wari mwiza akaba yitwaga Neema Jeannine ngerero Imana imuhiruko ridashira kandi ikomeze abo mu muryango we abasigaye inshuti n'abavandimwe n'abandi bose bari basanzwe bamuzi n'agahinda gakomeye cyane reka dukomeze turebe amafoto y'uyu mwari w'umukobwa wari ukunzwe mu mideli witabye Imana tunumva n'indirimbo y'agahinda tumuherekeza ni Pilot Rwanda